DC TV Rwanda. Yes, reka nizere ko mumeze neza cyane mwese mukomeje kujya mukurikira gahunda za DC TV Rwanda live ku rukiko rukuru rwa Nyarugenge ruherereye I Nyamirambo uwitwa Edward Bamwe wahoze ari umunyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko n'umuco amaze gukatirwa gufungwa imyaka itanu yose muri gereza nyuma y'urubanza rwasomwe none kuri uyu wa cumi kuri wa 2023 z'ukwezi kwa mbere mwaka 2023 Bamwe Edward n'umwe mu bantu bamenyekanye cyane yaba ubwo yari mu itorero ry'igihugu yaba ubwo yari kuri ari muri ministeri y'umuco n'urubyiruko yaba kandi no kuba yaramenyekanye nk'umuhanzi ndetse n'ibindi bikorwa byinshi bijye bitandukanye yagiye amenyekanamo hano mu gihugu cy'u Rwanda Bamwe rero amaze gukatirwa gufungwa imyaka itanu n'imyaka idasubitse mu byumve neza no kujya Imageragere akaba ariho agomba kujya gukorera igihano cye mu gihe kandi ku rundi ruhande ibyaha byose akomeza kugenda ashinjwa kwa cyangwa se bindi byisumbuye kuri aya makuru byo turaza kugenda tubimenya ubwo isomwa ry'urubanza rirangiye nuko mbangira ngo mbahe breaking news ikindi wamenya nuko yarakurikiranyweho ibyaha bigiye bitandukanye hari byo ngiye kubagezaho ndetse mukaza kumva uburyo ki uyu Bamwe amaze gukatirwa imyaka itanu afunze ndetse n'ibindi byinshi biza kugenda byiyongeraho bikurikira iki gihano uyu Edward Bamwe amaze gusabirwa ndetse amaze gukatirwa yaramaze iminsi afungiwe iwe mu rugo ariko yaramaze iminsi afungiwe iwe mu rugo ariko kugeza ubu ngubu ngira ngo ibyo ngibyo byo biraza kwita bihinduka automatically biraza kwita bihinduka bitewe nuko icyemezo cy'urukiko kimaze kwemeza ko Bamwe Edward afungwa imyaka igera kuri itanu yose muri gereza mukurikire uko byari byifashe turi ku itariki 16 ukwezi kwa mbere mwaka 2023 ni umunsi ushobora guhindura ubuzima bw'umwe mu bantu bahoze bakomeye cyase bahoze ari umuyobozi ukomeye muri guverinoma y'u Rwanda Edward Bamwe honorable akaba yarabaye umudepite akaba yarabaye umunyamabanga wa leta muri ministeri y'umuco n'urubyiruko akaba ari naho yatawe muri yombi ayobora ntago akaba ariho yakurikiranywe ibyaha ayobora kuko utabwa muri yombi wafungiwe yego ariko iyo havuzwe bavuze gufungirwa iwawe sinzi ibintu babikubiyemo niba bo wabambaye amapingu cyangwa se yenda abantu bisobanukiye muraza kutubwira muri comment gufungirwa iwawe biba bimeze bite bitandukanira he no gufungirwa handi so Bamwe Edward rero aburana ku byaha byinshi bigiye bitandukanye birimo icyaha aregwa cyo kuba yarakiriye miliyoni 10 za gaterano Robert ngo afunguze umugore we wari afungiwe ibyaha bya ruswa abunganizi be bavuze ubwo ni mwiburanisha ry'ubushize dore ko yari yasabiwe yari yakatiwe muri nzeri urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwamukatiye gufungwa imyaka ine no gutanga ihazabu ya miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda Bamwe rero n'abunganizi be Maître Evode Kayitana ndetse na Maître Jean-Baptiste Habyarimana babwiye urukiko ko hari impamvu eshatu zatumye bajurira ndetse bitsa kugabanyirizwa ibihano ndetse no kubisubikirwa Maître Habyarimana yavuze ko impamvu ya mbere urukiko ari uko urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwahanishije ruhamije Bamwe icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite asaba ko akigirwaho umwere kuri iki cyaha Bamwe Edward yaregwaga kuba yarakiriye miliyoni 10 za gaterano Robert ngo afunguze umugore we wari afungiwe ibyaha bya ruswa abunganizi be bavuga ko yayamuhaye nk'ishimwe kuko n'ubundi bari basanzwe bahererekanya amafaranga impamvu ya kabiri ngo nuko hagabanywa ihazabu ya miliyoni 60 kuko naramuka ahamijwe gutwara icyundi hakoreshejwe uburiganya yatanga hagati ya miliyoni 3 ndetse n'5 z'amafaranga y'u Rwanda ikindi kandi nuko hagendewe ku mpamvu nyoroshya cyaha zaba byibuze miliyoni
mirongo itatu z'amafaranga y'u Rwanda. Bamporiki kandi yajuririye asaba kugabanyirizwa ibihano kuko bikurikije bikurikije amategeko umucamanza atazitirwa no kujya munsi y'igihe gito cy'igihano. Yakomeje avuga yuko ahawe imbabazi atatinda kwerekana ko yagororotse kandi ko azagira inama abandi kugira ngo badasitara nk'uko yasitaye. Maitre Habyarimana yavuze ko Bamporiki asanzwe ari inyangamugayo ndetse ati niwe witangiye amakuru. Yasabye imbabazi ndetse anandika kuri Twitter yerekana ko yacishije bugufi ku cyaha yakoze. Kuba ari ubwa mbere ahamwe n'icyaha asanga byaba impamvu yatuma asubikirwa igihano. Maitre Kayitana yakomeje avuga ko Bamporiki ari umuntu ufitiye igihugu akamaro aho yagize akamaro mu kubaka ubumwe bwa ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda, agira akamaro muri gahunda ya Ndi Umunyarwanda, agira akamaro kandi mu itorero ndetse n'ibindi yagizemo uruhare nubwo atabyitwaza ngo akore ibyaha. Indi mpamvu ishingirwaho mu gusaba ko Bamporiki yagabanyirizwa ibihano yahawe bikanasubikwa nuko afite ikibazo cy'uburwayi bw'umugore wivurije mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal, bamwohereza mu Bufaransa aragaruka ariko azasubirayo. Ubushinjacyaha bwavuze ko ubusabe bwa Bamporiki nta shingiro bufite kuko ibyaha byakozwe n'umuyobozi ujijutse bihagije wari ku mwanya w'umunyamabanga wa leta ndetse wanize amategeko. Ku rundi ruhande ubushinjacyaha nabwo bwarajuriye bushingiye ku kuba urukiko rutarubahirije amategeko ndetse no kuba yarakiriye indonke, kuba hari ibikorwa bimwe mu bigize icyaha cyo kwaka no kwakira indonke bitasuzumwe ndetse no kuba haratanzwe ibihano bitoya. Bwavuze ko urukiko rwisumbuye rutigeze rusuzuma kuba Bamporiki yari umuyobozi kandi ibikorwa yakoze yabikoze nk'umuyobozi. Indi mpamvu yuko hari ibikorwa bitasuzumwe mu kwakira indonke, ubushinjacyaha bwavuze yuko Bamporiki yemeye icyaha ndetse akavuga ko yavuganiye umugore wa Gatera ngo arekurwe agahabwa ishimwe rya miliyoni icumi. Bwavuze kandi ko hari amafaranga yafatiriwe kandi yaraya Bamporiki, ariko urukiko rukaba rutarahaye agaciro ibyavuzwe na Bamporiki ubwe. Ku mpamvu yo kuba yarasabiwe imyaka 20 n'ihazabu ya miliyoni 200 ahubwo agahabwa igifungo cy'imyaka 4 ndetse n'ihazabu ya miliyoni 60, urukiko rwavuze ko hari impamvu nyoroshya cyaha ariko ubushinjacyaha bwo buvuga ko ntazihari. Urubanza rugiye gusomwa mu kanya gatoyi. Uyu munsi nkuko natangiye mbibabwira ni umunsi ushobora guhindura amateka y'ubuzima bwa Edward Moriki mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Niba ari bugirwa umwere, niba ari busubikirwa igihano, niba kandi ari bunakatirwe gufungwa, ibyo byose biramenyekana mu minota mikeya iri imbere. Uru rubanza kandi rwavuzweho ibintu byinshi bigiye bitandukanye ubwo hasohokaga itangazo rimuhagarika nk'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'umuco n'urubyiruko. Honorable Bamporiki Edouard yaje kwandika kuri Twitter avuga ko yakosheje ndetse ko abisabira imbabazi. Nyuma muri comment cyase mu bitekerezo byagiye bitangwa hajemo igitekerezo cy'uwitwa Yumva amubwira ati rwose genda wihane ntuzongere gukora icyaha ukundi, ati bakuba bari rugende wihane ntuzongere gukora icyaha ukundi. Ariko umukuru w'igihugu nawe aza avuga ati ibyo rwose ndabyumva, ndamukotinga ati ibyo rwose ndabyumva kudakosa ukundi, ati ariko kuri Bamporiki we siko bimeze kuko si ubwa mbere bishatse kuba ko hari n'ikindi gihe byagiye bikomeza kugenda biba. Uru rubanza rwavuzwemo abantu benshi bagiye batandukanye harimo uwo Gatera Norbert, havuzwemo uwitwa Shema, havuzwemo Dr. Mpabwa n'amaguru Meraro, uyu nguwo akaba ari umuyobozi wungirije w'umujyi wa Kigali ushinzwe imiturire, niba ari imiturire cyangwa ari imyubakire, ibintu nk'ibyo ngibyo. Havuzwemo n'abandi bantu benshi bagiye batandukanye, umugore wa Gatera Norbert wafungujwe na Bamporiki nyine kuko ushinjacyaha buvuga ko yakoresheje ububasha ahabwa n'itegeko kugira ngo afunguze umugore wa Gatera Norbert, ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye. Uyu munsi kwavuga ko ari we munsi wa nyuma tugiye kumva ibyateganyijwe cyangwa se ibyateguriwe cyangwa se ibiteganyirijwe nyakubahwa cyangwa se Honorable Edward Bamporiki. Reka mbararikire gukurikira inkuru yuko umwanzuro uri busomwe
njyeweho turasubira muri gahunda zigeze zitandukanye za DC TV Rwanda. Kandi mbere yuko ngana ku musozo ndakubwira ko ukeneye serivisi yariyo yose ya YouTube, ukeneye AdSense buri gihugu icyo ari cyo cyose ubarizwamo, ukeneye kandi gucreate cyangwa se gufungura YouTube nshyashya, ikibazo icyo ari cyo cyose kigendanye na YouTube cyangwa se Gmail account, icyo cyose wanyandikira kuri 0723 85 88 15. Ninge twivuganira abandi bantu ntukabitabe ubanze unamamagare by the way unumve ko ari ngiye nkwitabye, kuko abantu bakomeje kugenda bavuga ngo nkorana na Crema ngo ngira gute inimero yoherezwa amafaranga ni yamazina ya niga ba Crema gusa nyabo na umuntu nyandikira ngo ampa amafaranga ntayo ntakiriye, no kuvuga ko ari ukuntu biba bitagenze neza. 0723 85 88 15. Nkubwira kandi ko ukeneye imodoka ku mafaranga yariyo yose ufite, turaguha imodoka wigire muri gahunda zawe, turagukodesha imodoka ku mafaranga ku giciro gitoya kurusha abandi bose hano mu mujyi wa Kigali. Nyandikira kandi nanone kuri 0723 85 88 15. Jyeho nitwa DC Clema, ciao.